huziyemo abagore nyine habaga huziyemo ibitsina byabo nkarira narangiza ngasenga ubundi nkasohoka hanze ndi kumwashyiramo muri telefoni n'indirimbo z'Imana nkasohoka hanze ndi kubyina abandi bagore bari aho ngaho bakambwira ati ariko se Violeta we ukuhora kuba abandi barira we nurire ugahora n'umunezero bimeze bite nkabwira ni njyewe nuko senga nta muntu usenga ukorwa n'isoni upfakurizwa n'ubusa kandi ubwo nanjye mu mutima rurasibana bambaye ubusa yampaye neza neza rwose ukanabireba muri telefone ye nkanabireba muri telefone ye biza kugera igihe nyine nkabona nta n'ikintu bivuze nkabireba gutyo gusa bisanzwe none se ubwo abo bantu bamwohererezaga ayo mafoto kuki utabarebaga nka nimero zabo ngo babwire uti nyaboneka mundekere umugabo narabikoze maze kubona mwabona ahubwo nabikora ahubwo nkabona yongeje ibeyi mwabona ibeyi akayizamura ukabona ahubwo yongeje umuvuduko yongeje umuvuduko akavuga ngo karafuhiye nyine akishima ngo ndamufuhiye ya nza kubona mbona nibyo bimunezeza iyo mufuhiye biramunezeza cyane nkaho yavuze ati wenda ati umugore reka ndeke kubabaza umuntu ufitiye umwana reka ahubwo ageze hano agatangira kohereza abandi ati reba uyu nguyu urumva byaje kugera n'igihe ajya gushaka umugore arashaka arasezerana yasezeraniye ku Gisenyi yampaye yasezeraniye ku Gisenyi ubwo muri abo bagore hari uwari ushinzwe kunyoherereza amafoto hari n'uwari ushinzwe muri izo famiye duturanye hari n'uwari ushinzwe kunyemeza uburyo umugore afite yashatse umugore ukuntu ari mwiza yampaye kugira ngo umutima wawe ubabare gusa umutwe nyine ariko kubera Imana ntago byashobotse ndaza kugerageza nshyireho amafoto yawe abantu barebe ukuntu uri na mwiza abantu barebe bavuge bati uyu muntu usa neza gutya umugabo amugira gutya ku ruhe biturutse hehe mu by'ukuri abantu bari muri Afurika b'abagore abakobwa n'abamama babyaye bagomeze birinde abantu bari guturuka ngo ni diaspora yamanutse oya bagomeze babirinde bitewe n'uko hano baba basize ibintu bibi hano hano hari abagore ariko none urabona kujya muri Afurika urabona ukajya gusezerana nta mafaranga menshi kandi usize umugore hano ubwo se ni urukundo cyangwa ahubwo ni ugushaka kugira ngo bagomeze bonona abagore bagomeze babice mu mutwe ni ugukomeza kwica abantu iyicarubozo abagore bakabica iyicarubozo abakobwa iki abakurikiye His Voice TV muri aka kanya ndabasuhuje mbifurije kugubwa neza aho muherereye hose abaherereye mu Rwanda abaherereye i Burundi abaherereye Zambia abaherereye Mozambique na Malawi abaherereye mu bihugu by'i Burayi mwese mutwereka ko mudukurikiye nge nitwa Rickson rero uyu munsi mbafitiye ikiganiro mu by'ukuri gikubiyemo ubuhamya bw'umumama uherereye muri Denmark yahuye n'ibibazo bikomeye birebana n'urushako abimaramo imyaka 10 yose yabonye ibiganiro byacu rero yifuza kuganira natwe reka nze muhamagare kuri telefone kuko kugira ngo duhure ntago byoroshye ariko hari n'igihe Imana izadushoboza wenda tugakorana ibiganiro turi kumwe reka ngerageze muhamagare kuri telefone nizeye ko aratuganiriza neza kandi ubuhamya bwe bukaza gufasha abantu benshi batandukanye niba utarakora subscribe yikore kugira ngo hatazagira ibiganiro byacu bizagucika ndakwakiriye cyane mu kiganiro mu by'ukuri reka dutangire twibwira abantu noneho twinjire mu kiganiro kirambuye yego Violeta umwana umwe
Okay, Violeta ariko mwarimo meze neza? Meze neza turashima Imana. Rero mbere yuko twinjira mu kiganiro n'abantu baherereye aho ngaho bakurikiye ikiganiro wabasuhuza mu rurimi rwaho ngaho. Hi Ersam. Hi Ersam. Yeah. Nuko zanya rwose mutwigisha. Hanyuma Hanyuma Violette urumwe mu bantu bagize ubuhamya bushaririye cyane mwanamazemo igihe kinini. Rero twifuje kubatumira mu kiganiro kugira ngo ubu buhamya mube mwabusangiza abantu, dore ko ubuhamya bufasha abantu benshi batandukanye. Hari abandi baba barahuye n'ibibazo nk'ibyanya ariko bakabura uko babivuga cyangwa se bakitinya. Ubwo rero ndagira ngo mu by'ukuri nguhe umwanya uhagije udusangize ubuhamya bwawe. Nyine ubwo maze kugera hano kubera ko jyewe naje na famiye mfite, ariko kubera ko izo famiye nazifataga nka famiye zanjye bitewe n'uko twarabanaga aho twari tuvuye mu makambi ya Uganda, twarabanaga, twarasangiraga, mbese twari tumeze nk'abavandimwe. Noneho rero ndagenda nyine njya kuba mu nzu yagiye nyine za famiye, nazo naza no kuzisura nkabona wajyayo bikaba ari ngombwa kujyayo wenda umaze igihe bakaba ari ubwoba bakubona neza, ariko uhora ujyayo wikurikiranya ni cya kibazo wajyayo ukabona baragusuzuguye. Yego nibyo. Nuko ubwo nkabaho muri iyo nzu jyenyine, nkavamo njya ku ishuri nkongera nkagaruka. Hanyuma nza kubona rero mu bantu twari twazanye, ariko uwo muntu we yari yaje mbere, ari we se w'umwana wanjye we yari yaje mbere, ariko twakoranye interview, ariko ntago nari muzi, ariko we dosiye ntago ziba zihuje, we ahita aza mbere. Yego aje mbere. Nuko sinzi ahantu yabonye inamba yanjye, barayimuhangiye kubona mbona arampamagaye, aravuga ati ndashaka kuza kugusura, ndavuga ati ngwino. Agera mu rugo bwa mbere yasinze, avuga ati umuntu se bimeze bite? Aribwo bwa mbere ugiye kumubona za yasinze? Aribwo bwa mbere ugiye guhura nawe aza yasomye ku gatama? Kumbe nawe kubera yari moja, umuntu umwe tumwita moja mu makambi hariya. Nawe yari afite ikibazo cy'ihungabana nyine, kubera kuba wenyine naho bari bamutuje nta muntu yari ahazi, ariko we kubera ko yari azi indimi n'icyo cyongereza, kubera ko hari hafi y'umupaka wa Suwedi, we yabashaga no kuvuga n'icyo cyongereza akavugana n'abantu, ariko jyewe wapi. Yego. Nuko ubwo araza icyo gihe, urumva ko nyine yaraje gutereta, ndavugana umuntu wapi tu. Asubirayo, amaze gusubirayo nanjye uburibwe bwo kuba jyenyine numva birakaze, noneho ninjye nagiye kumwishakira. Uravuga uti nubwo ari anywa agatama, ariko nubwo nari namusuzuguye, ariko reka noneho mfe kwemera. Ya wenda nta kibazo. Kwa kuntu umuntu avuga ati wenda azagenda ahinduka. Ya. Noneho rero ubwo tubaye inshuti, tumaze kuba inshuti, hari uwindi famiye nyine twari duturanye, uwo nawe yari umugore utagira umugabo, nza kumumwereka ati dore nabonye sheri. Maze kumumwereka ikibazo nacyo kiravuka, nawe nta mugabo afite, naki nawe rero aramwishakira. Yego ikibazo kiravuka, nawe turangana burundu, kubera nawe yaramushakaga, bivaho urwangano ruvaho. Ni ukuvuga ngo uwo mugore mwari muturanye kandi muri n'inshuti yabonye ko abonye umugabo atangira kumwifuza? Aramwifuza nyine, ubwo ni ukuvuga ngo yatangiye kuzajya muneranyaho. Yego.
amuneranye aho kugera ngo nyine turekane nimba aragira ngo nanye ngomeze mbe moja nuko nuko ubwo rero bibayaho kubera ko namwitaga nyine namwitaga mwene wacu kubera ko yari mwene wacu koko no nahantu twaturutse twari duturanye neza tugasurana n'abana bazi yuko mvukana na papa wabo urumva ko naga ari umuntu wari wungirira ibintu nk'ibyo ngibyo numvaga nago nabimukekaho yego noneho rero biza kugera igihe nkabona wa mugabo naga ari guhinduka avugana ariko byanze bikunze azahinduka noneho tuza kujya gutemberera ahantu noneho iki tugiye gutemberera ahantu turagaruka tugarutse mbona yahamagaye undi mugore uwo mugore wamuhamagaye njye nka nari mbagenda si ati ngabwiye ko kuri kubigabe ntago mazi none ntumugenda kumbe umugore aramuhamagaye ngo bagiye guhura yego kandi mwari mwasohokanye kandi twari twasohokanye amafaranga yo ku amafaranga yo kujya kugura inzu nasohokanye hano hari undi yogaturu twasohokanye dutandatu yego mu by'ukuri kuba narafungiwe aho ngaho n'imana kumwe kamwe twari twegereye umuhanda wa tureni ngafata paka butandatu burashira ubwo niyo nshoreke nayo iyo nshoreke nayo ubwo yari ihari iri kureba aho hantu rero aho hantu ndagira ngo hadusobanurire neza wari wasohokanye na sheri wawe ehe ubwo arangije ahamagara undi mukobwa nuko amugurira inzoga nuko se yazimuguriraga we akubwira ngo iki sheri wawe yakubwiraga ngo iki wazimuguriye n'uwo mugore niwe waziguriye sheri wawe ngo bagende banywa hanyuma nawe kubera uburakari urazifata zose urazimena ndazimena ubwo mu gihe wazimennye mu gihe wagaragaje amarangamutima iyo nshoreke yavugaga ngo iki yitwaye gute nta kintu yavuze yarahagaze abona ndazimennye kandi dutashye aradukurikira none se ahantu mwari muri gutaha ni kuri uwo fiance wawe cyangwa hari iwawe aho ngaho kuri uwo fiance wanjye nyine niho mwari mugiye nuko arabakurikira rero komeza tubwire aradukurikira aragenda arakingura amaze gukingura turagiye turicaye nawe nyine araza aricaye nicaye ku buriri yicaye ku ntebe ya sofa ni mu rurimi rwa hano harya no muri afurika bahita sofa ni sofa n'ubundi iriya mifariso nyine ya noneho rero ubwo nanjye nyine umujinya burahagurutse n'abana ubu ngiye kubakubita rero wa mugore nawe ahita asohoka ariruka aragenda noneho umugabo nawe aravuga ati se ubundi gorora ubundi wari uje kumara iki ubundi amuhamagara ubundi wadukurikira gujya hehe ahita ahindukirana wa mukobwa yego yarakuze ntabwo yari umukobwa yarakuze yarakuze wabonaga ko n'inzoga zamwishe nawe wenda yifitiye toro mu kuntu nawe inzoga zari zaramwishe none aramuhindukirana nawe ati
No, no, mu gitondo ndabaze se biriya bintu wabikoreye iki buriya wabikoreye iki buriya wabonaga koko tutari kumwe nimba ari inzoga yarakuguriye se twari tuzifite twari tuvuye hano mu ifete badupfunyikije yego arambwira ati reka nari nabyibagiwe ko tutari kumwe wasohokanye na sheri wawe akibagirwa ko muri kumwe ya none ni iki wahise utekereza ku kuri uwo fiance wawe nahise ntekereza ko nahise ntekereza yuko wenda se hari ikibazo afite sinzi ya noneho ndavuga ati wenda bizakira nta kibazo noneho rero arongeraza kugira uwundi noneho tuye hano bari tuziranye nawe yarari mu bo twazanye yego arabuye ati kereka numara nurekana na Violeta kandi nanye numvaga kumureka nanye ndi genyine na handi bantu nzi hari abandi yego ukumva ni ihurizo rikomeye noneho uwo muntu bakundanye n'umumama nawe arakuze noneho mu gihe ari kwitegura kuzajyayo ubwo sinzi ukuntu nyine yahise asa iyo afite umugore rero asa n'umuntu ushyira ku ruhande usunika akashyira ku ruhande tukamera nk'aho tutari kumwe yego ndavuga ariko se ni n'ibiki bimeze bite ko mbona umeze nk'umuntu utanyitayeho bimeze gute nabimbwira kubera ari mu rukundo rushyashya yego kandi nawe uhari kera kabaye nza kumugurira inzoga sinzi ukuntu Imana yamvugiyemo ndavugana akira nkugurira inzoga mugurira icupa rya vodka inzoga ya vodka urayizi ndayizi iriya nzoga y'abarusiya bakunda cyane aranywa amaze kunywa noneho niho twicaye ambwira neza ati burya nari ngiye no kuzajya gusura runaka yampaye ati burya nari ngiye kuzajya kumusura ati ewe ambwira byose plani zose arazimbwira uwo yendaga kujya gusura se nawe wari usanzwe umuzi twari tuziranye twari twarakoranye amataviyu twari tuziranye twarazanye mu ndege imwe ariko nyine nawe akaba arakuze kumuruta nawe nta mugabo afite yego ati reka muhamagare wumve ukuntu avuga wumve ukuntu anyivugishwaho ati uceceke nanjye ndaceceka bagiye mu bintu byo kuvugana amapenzi apu mpita mvugana ariko se mama runana ubwo nawe koko yego kureba kukuze nuko ahita akupa amenya ko turi kumwe ahita amenya ko atanyanze kandi yari yamubwiye ati umushyize ku ruhande yego nuko bihita birangira bityo uwo nawe biba birarangiye icyo gihe mwari mwarabyaye cyangwa mwari mutarabyara tutarabyara hanyuma rero ubwo amaze kureka uwo si uwa kabiri yego noneho rero ubwo bashuti biwe nibo bambwiye ati Violeta turabyarana na runaka ati ubwo ngubwo koko urabona hari icyerekezo uzagira numara kubyara ibi nakwereka utari wabyara numara kubyara bizagenda bite yego nanjye rero ndabumvira buracya mpita njya gusaba umuganga wanjye ko yantera urushinge anera urushinge atapimye ubwo ni urushinge rwo kugira gute ni urushinge rwo kutabyara yego arunera atapimye kumbe mfite inda yego umuganga ubwo muganga mbere yuko agutera urushinge ntabwo yari yigeze agukorera ikizamini cyo kutwite reka nawe sinzi ikintu cyamujemo ntabyo yigeze akora
nuko ubwo ameza tatarashize ariko muri ameza atatu azajya numva ibintu mu nda nkumva sinzi ukuntu bimeze mu nda hari ibiryo bimwe biri kunanira ngatekereza ni rwa rushinge ruri kuminduka nkumva sinzi ukuntu meze ngumva noneho najya kubona nkabona inda yarabyimbye yego umuntu iyo yiteza urushinge ni uko inda ibyimba ariko nayo nzi ko ari urushinge ruri kubitera noneho ndavuga ati reka nze mpamagare muganga wanjye kikumva mu nda rwose nta nzi ikintu kirimo yego ndamuhamagara amaprogaramu nanjye mpita ngenda ngiye ubwo kandi ubwo ngiye kwita niteza n'urundi rwa gatatu n'urundi rwa kabiri ariko nyine nkaba nari burwiteze banje kupima mu nda akabanza akareba nkamwereka indi irimo irabyimba indi iri guca ibintu nk'ibi nyuma numva ibintu birukankamo ntago mbizi ibintu nk'ibyo nyine yego aragiye arapimye amaze kupima asanga inda yujuje amezi atanu n'ibyumweru bibiri yampaye nka data ngiye kubona mbona ararebye nk'uwikopesha mbona sinzi ukuntu abaye kandi yaneye urushinge kandi yego ubwo uwo muganga ni uwo muri Danemark iya ni hano muri Danemark ni umuzungu ya hamagaye sekereteri wiwe mbona bararebanye ariko ngiye ku mutima wanjye bahita banambwira ati dore ndi mfite ameza angahe dore ni n'umuhungu yego umutima wanjye nahise nishima ndavuga ati ubwo ntwite wenda inda y'umuhungu ise wiwe azahita acururuka yego azahita acururuka kandi nanjye wumva umwana nyine naramushakaga nta kibazo nigeze ngira naravugaga ni umwana wanjye ni agahungu nagashakaga najyaga no gutemberera abafite abana ugasanga ntanashaka no kwirarira kubera ubwoba bwo kurara iwanjye njyenyine bakambwira ngo ibitanda by'abana babo biruzuye ukumva ugize akashyari ku mutima ko udafite umwana iya mwumva afite agashyari ku mutima bakaba umwe bakambwira ngo naje nazanye famiye yanjye njya he ibintu nk'ibyo mbo ubwo wenda ngira ngo niba ndi kubyumva neza ujya kwiteza urushinge ntago ari uko wari wanze kubyara ahubwo wari uri kuvuga uti uyu mugabo uri kumbanira gutya ndabyumva ntago nabana nawe ngo bishoboke ariko nagendeye kuri za nama bagenzi be b'inshuti ziwe bangiriye ndabyumva noneho wakomeza ubwo kwa muganga kubera bari baturanye ni umugabo umwe wari waraturutse i Geneve Sawu baturanye inzu ku yindi yari amuzi neza ya niwe wangiriye iyo nama ubwo abaganga baba bararebye baba bararebanye nabo birabatungura babura icyo gukora ariko njye ku mutima wanjye kubera bari bambwiye ngo ndatwite ni umwana w'umuhungu kandi naramwishakiraga ubwo numva nta kintu bitwaye ndavuga ati ubwo mfite inda azacururuka nta kibazo noneho rero reka nzagira igihe cyo kubyara mu by'ukuri natwite najyaga kwipimisha njyenyine none ukimara kuva kwa muganga ntago wagiye ngo umubwire uti mugabo mwiza ndabona ntwite nyine narabimubwiye arabyishimira ariko umenye ngo kubyishimira kose yari afite abantu bandatereta ndabyibuka icyo gihe n'umumama umwe wa Kongo bitaga Mirasi ndamwibuka ntabwo nzamwibagirwa namujyaga kwipimisha nkamusiga bari kuganira nkongera nkagaruka bari kuganira ukajya kwipimisha kwa muganga umugabo umusize mu rugo ari kuganira n'undi mugore ukanagaruka n'ubundi bakiganira
bakiganira na no kumerekeza ubwo mbere y'Imana ibyo bintu ndavuga ati ubikamba baza ariko nkabyihorera none ubwo biza kugera igihe ndabyaye maze kubyara barambwira bati rero turabona umugabo wawe yikundira agacupa nta muntu wagufasha naki nashinge nta rugero wowe ukwiriye na ruri muri amenya ukwiriye kuduha umwana tukamujyana muri famiye noneho wowe ukabanza ukajya kwiga ukamenya n'ikintu na kimwe ari bande babikubwira ubwo ari nabo bita ba CSB n'ababana nyine na bashinzwe abana ndababwira ntago byashoboka ntago byashoboka ntago byashoboka twebwe muri Afrika umubyeyi arabyara akirerera umwana we nagamureresha abandi ubwo kumushyira mu muryango byashakaga kuvuga ngo iki ara hano bagenda bagafata famiye ari ba mafamiye ba yarabyigiye kurera abana ntago apfa kumwereza ubonetse wese ya hari amafamiye aba yarigiye kurera abana noneho rero bagenda bakamwereza nka famiye imwe y'umugabo n'umugore noneho bakamwitaho yego yazakura bakamugusubiza yazakura no bibitero icyo gihe se yakura yamaze kumenyerana nabo byo yaba kigukunze ni nko kuvuga ku mwadoptinga wabyaye umwana ariko umuha abandi uramutanga nyine kubera abagore bo muri iki gihugu iyo bafite abafiyasi babo bagatandukana usanga bo bahita banitera n'inshinge zo kwidoroga noneho ubundi babana babo bakabafata nyine bakaba barerera ndabyumvise ariko jye naravuze ni wapi ntago byavamo noneho baravuga bati rero harimo uhitamo kimwe hitamo kukujyanana n'umwana wawe tukagenda tukakwigisha nyine uko bafata abana hano umutorike atari yaza nabaga ndeba nk'uwikopesha ubwo umutorike ni umu Danimarike n'umutorike nyine unyumvugire usobanura umutaransireta ya umutorike ni muri ururimi niba ari muri ururimi niba ari ikinago mbese yego noneho ubundi naba nabonye uwo mutaranzireta nkaba ndi jyenyine mana yego hari hari abandi nabo baba bafite ibyo bibazo b'abazungu baba baridoroze aba hari abantu benshi noneho ubwo mbaye aho umwaka umwe yarankundiye nyine araza turabana umwaka umwe ariko muri uwo mwaka we haramunanira baba we aramunanira aravuga ngo kuba hano wagira ngo ni muri gereza kugira ngo azajye kuhatoroka akabanza akashotora akambeshyera nk'ibintu akandega ibintu bitafite 25 kandi hano iyo babona umwana musa nawo mumusiganira baramujyana noneho rero ndavuga ati bahita bavuga ati turabona uno mugabo atoroshye ntago byashoboka kugumana nawe hano mu mwaka umwe bahita bamupfakira baramucyura bamusubiza iwiwe yego ya nanjye ndavuga ati mfata uruhande rumwe ndavugana uruhande mfashemo n'umwana ngiye kwizizira kuri uyu mwana none ntago byamaze akanya ubwo bamaze kumutwara nanjye nyine nasigaye aho ngaho jyenyine ndavuga ariko gusenga ni byiza gusenga nicyo kintu cyafashije hari amafaranga batanga y'abana noneho naba nayafashe akambwira ngo nimwohereze kuri ayo mafaranga nkavuga nayo nguhaye nanjye umwana mufite jyenyine wibereye mu byawe nanjye ndimo ndarera jyenyine ndimo nda siteresi ni izanjye nanjye nayo nguhaye yego nawe rero byagenda gutyo ibyo yamembaga rero yagendaga kwifatira abo bagore gutyo bishoreke akafotora amafoto agahereza uwo mumama w'inshuti yanjye nyine
uwo mwari mwarashwanye yerega byagenze igihe barabana eh uwa mugore wa mbere mwari muturanye ya byaje kugera nyuma noneho barabana yamaze kubyara nyine babaye ishuti yampaye nka data noneho rero ubwo namara kuyamwima nyine akamuhereza amafoto yo araranye na n'umukobwa ari kumwe n'umukobwa banezerewe mbese kugira ngo ya mafoto angereho wa mugore na nyine nawe agahita yangeza ako kanya kugira ngo umutima unye agahita avuga ati reka tumurishe umutima anakwibagirwe anakwibagirwa ampaye nihangana bibaho ari byo akora kumusura kugira ngo babone ko turi kumwe twese dufatanije kurera umwana nagombaga kumuhita iki nayimuhanaze nayimuhanaze ndagenda none se we ntago yakoraga ku buryo ashobora kwibonera itike imuzana kureba umwana oya yabonaga amafaranga ahagije menshi pe ariko ayo mafaranga ahagije yarayo guhereza abagore bo ku Rwanda ntago yarayitike yo kuza kundeba ariko ubwo abo bagore wamusiganaga nabo bari kuganira ku matelefone wakekaga ko hari iki baganira ku matelefone ubwo oya nari nzi ko bateretana kubera yuko nigeze kumubwira telefone yigeze guhamagara umunsi umwe ndayitaba ndamubwira nari ko se muko n'ubu ngubu urabona n'uyu muhamagara n'umugabo n'umugabo se gye si ndi umugore yampaye nka data umva aratsinzwe numva nyine ndatsinzwe ntayi biza kugera igihe nyine arambwira ngo yamwohereza amadolari n'imbango ari 20 yagiye no gusura iwabo nuko nyine mbifata gutyo kubera nari mfite inda yenda kuvuka ndabyihorera ariko maze kubyara niho ibintu byakaze noneho nazajya nohererwa amafoto nijye nabyaye mpembwa amafoto y'abagore gusa yibereye kumwe n'abagore akambwira ngo ari kumwe n'umugore ngo ari kumwe noneho yabonye uw'imyaka 15 nawe abikwibwirira tubu noneho nabonye akana gatoya abinyibwirira yamaraga kubahanga byose akaza akambwira uko byose byari bimeze ubwo nawe ukarira ukihanagura ukabikinya kurira se kurira hari igihe byageze igihe nyine sinarire none se iyo wamaze kubona ibibazo nk'ibyo byinshi yanagurira none se ibyo bibazo nahuraga nayo muri iyo familiye ndi muri iyo famili iyo ugiye kurira aniyo ugaragaje umubabaro wawe ukagaragaza ko ufite stress na trauma byose wa mwana baramukwaka kubera ko nta muntu ufite trauma urera umwana yego nibyo ikintu nakoraga najyaga mu nzu nkarira narangiza ngasenga ubundi nkasohoka hanze ndi kumwashyiramo muri telefoni ndinumva z'imana nkasohoka hanze ndi kubyina abandi bagore bari aho ngaho bakambwira ati ariko se Violeta we ukubora kuba banyemerera we nurire ugahora n'umunezero bimeze bite nkababwira nti njyewe nuko senga nta muntu usenga ukorwa n'isoni upfa kurizwa n'ubusa kandi ubwo nanjye mu mutima rurasibana ariko ubwo nk'igihe wagiraga amahirwe ugafata nko kuri telefone y'umugabo wawe ni iki wasangagamo muri telefone habaga huzuyemo abagore nyine habaga huzuyemo ibitsina byabo ibitsina nyabitsina neza yabaga yuzuye sinye ko nawe byamuteraga umwaku nawe byamuteraga umwaku na nzu yajyaga mu ngama arimo kabiri bahitaga bamubinga kubera ibintu by'ubugore nk'ubwo ubwo yajyagamo agatangira kohererezanya amafoto n'abandi bagore bambaye ubusa yampaye neza rwose ukanabireba muri telefone ye biza kugera igihe nyine nkabona nta n'ikintu bivuze nkabireba gutyo gusa bisanzwe
None se ubwo abo bantu bamwohererezaga ayo mafoto kuki utaba rebaga nka nimero zabo ngo babwire uti nyaboneka mu ndekere umugabo narabikoze maze kubona mwabona ubwo nabikora ubwo nkabona yongeje ibeyi mwabona ibeyi akayizamura ukabona ahubwo yongeje umuvuduko yongeje umuvuduko akavuga ngo karafuhiye nyine akishima ngo ndamufuhi nza kubona mbona nibyo bimunezeza iyo mufuhiye biramunezeza cyane nkawe yavuze ati wenda ati umugore reka ndeke kubabaza umuntu ufitiye umwana reka yaramunezezaga none se nabona nibyo bimushimishije kuki wowe yaguhemukiraga gutyo ariko rimwe nawe agatima kagakubitaho gahita uvuga uti nikumburiye umugabo wanjye nubwo ari kunsaba transport reka mwoherereza za ndebe ubwo wowe uwo mutima wo gukomeza kumukunda wavagahe umutima wavaga ku mwana iyo umuntu mwabyaranye se wagira ngo kugira ngo uzamureke burundu erega natekerezaga nkavuga n'ubundi ninde mugabo ndi bubonanga uri bube papa w'umwana wanjye nkasanga bose bameze nka kimwe biza kugera igihe n'abagabo gutya ndabazi nukwa burundu kubera ibyo bibazo none Violette ukurikije ibyo bintu wabayemo nibura ubona warabibayemo nk'imyaka ingana iki ibintu bibayemo imyaka icumi na n'ubu ntaho byari byajya biracyarimo imyaka icumi ukiri muri iyo rwaserera umuntu agufata gutyo ukihangana ugasenga imana akongera adahinduka ukabasha ubwo kuki udatekereza kuba wakwishakira undi Violette cyangwa ngo uvuge uti reka nirerera umwana wanjye sinzi ibintu binyuzamo ndavuga ati wenda se uzizwe impamvu urabona hano muri iki gihugu iyo wamaze igihe uza kubona ukabona ibintu byose ni kimwe nanone nkongera nkitinya umwana wanjye ni umuhungu azakura abone ndimo ndirukanka muri ibyo bintu byose abone abagabo nk'abo ejo n'undi ejo kandi hano abagabo benshi ntago wamushaka ngo mubane neza ngo mubane reka benshi barahari beza ariko ntago wabamenya benshi bonzi bose ntago ari beza ubwo ariko rero wasanga aho ngaho hakunda kuba ikibazo cy'abagabo bakeya b'abanyafurika ku buryo bibagora kubona inshuti ikibazo abagabo barahari ahubwo barahari ahubwo bamwe se ese wagira ngo abaza gushaka abagore aho ngaho muri afurika wagira ngo ntabwo baba basize abana hano abashize abana hano n'ejo bundi hari uwagiye ajya gusezerana asize umugore umwe agiye kubyara ari mu bitaro ahita aza muri afurika aza gushaka akakiri gato undi yari buzabyare mu kwa kabiri undi abyara mu kwa mbere yampaye nka data agenda muri afurika ashaka umwana muto i Kigali ibyo bintu ko numva birenze ubwenge bwangera hano birahari aribyo nabwira abagore bari muri afurika bajye birinda abagabo ba hano bajye birinda abagabo ba hano nabo barumva ngo batuye mu mahanga bakabashukashuka maze nabo ugasanga barimo baracuruza ibitsina byabo ku matelefoni kandi byamara kugera hano ugasanga barimo birasakara ku matelefone y'abantu ibyo nabyo bazajye babyirinda umugabo akaba ari aho agashuka akana i Kigali ati nyaboneka bakajya birwa muri ibyo bintu kuri telefone kandi byagera muri ibyo bihugu undi nawe akagenda yoherereza abandi avuga ati mureba ko nabonye ahubwo ageze hano agatangira kohereza abandi ati reba uyu nguyu urumva byaje kugera n'igihe ajya gushaka umugore arashaka arasezerana yasezeraniye ku Gisenyi yampaye
yasezeraniye ku Gisenyi. Ubwo muri abo bagore hari uwari ushinzwe kunyoherereza amafoto, hari n'uwari ushinzwe uwo muri izo famiye duturanye, hari n'uwari ushinzwe kunyemeza uburyo umugore afite yashatse umugore ukuntu ari mwiza. Yampaye kugira ngo umutima wawe ubabare gusa umutwe nyine. Ariko kubera Imana ntago byashobotse. Ndaza kugerageza nshyireho amafoto yawe abantu bareba ukuntu uri na mwiza, abantu barebe bavuge bati uyu muntu usa neza gutya, umugabo amugira gutya ku ruhe biturutse hehe mu by'ukuri. Ariko rero wagaruka muri Afurika cyane cyane abakobwa bari i Kigali, hadutse ikintu cyo kuvanga abadiaspora. Yabona umugabo ari hanze agatavuga ati ubwo mbonye umugabo w'umudiaspora. Umugabo yamwoherereza wenda amadolari 50, umukobwa nawe akava mu bye ngaho ubwo agahita atangira ibyo byo kuri telefone, ubwo nawe umutware wawe yakoraga akumva ko ubwo yamubeshya ati ndi umusore, ngaho ubwo bakirirwa ku matelefone. Bakirirwa ku matelefone ugasanga nawe ariko iyo bamaze gusezerana nawe aramujugunya disi. Ubwo uwo mugore baragiye barasezerana nawe, amaze gusezerana nawe aramubeshya ati ubwo yaramubeshya ati reka ngende nzagutwara. Mbo rero ubuhamya bwawe ndumva ari burebure, ndumva nagusaba ukazaduha ikindi gihe tugakora n'ikindi gice kugira ngo abantu bakomeze bakurikira ubu buhamya, gusa ko numva ari burebure kandi bukubiyemo ibintu byinshi tutapfa guhita tubuganiraho ngo burangire aka kanya. Ubwo tugereje ahantu aho yagiye gusezerana agasezeranira Igisenyi, ubwo n'ubundi niho tuzakomereza. Mbo Violette rero reka nkusabe ugire inama abamama ndetse n'abapapa cyangwa se n'abasore bavuga bati bari aho ngaho muri Danemark bavuga bati tuzajya tugenda twirirwa dutembera hirya no hino, gusa ko nanjye hari izina ry'umuntu nzi abantu bavuga bati muri Danemark ni umugabo bati amaze abantu. Iryo zina rwo benshi ni ibikundi birahari. Abo bantu rero bagira inama, iryo zina nzi ntago nirirwa ndivuga ariko ndarizi rwose ryaramamaye. Ryaramamaye ntawe. Ngaho rero abo bantu gira inama bagira ubundi dusoza ikiganiro. Icyo nagira inama abantu bari muri Afurika b'abagore, abakobwa n'abamama babyaye, bagomeze birinde abantu bari guturuka ngo ni diaspora y'amana atari oya. Bagomeze babirinde bitewe n'uko hano baba basize ibintu bibi hano. Hano hari abagore ariko none urabona kujya muri Afurika, urabona ukajya gusezerana nta mafaranga menshi kandi usize umugore hano. Ubwo se ni urukundo cyangwa ubwo ni ugushaka kugira ngo bagomeze bonona abagore, bagomeze babice mu mutwe? Ni ugukomeza kwica abantu iyicarubozo, abagore bakabica iyicarubozo, abakobwa iki, abana bato noneho ukagomeza barabica iyicarubozo, yamushaka nk'uko agahita amujugunya. Ugasanga ntago biba byoroshye, ntago biba byoroshye. Mwabapapa mwe namwe hano muri Danemark cyangwa no mu bindi bihugu, ntago ari Danemark gusa, ni ibihugu byose na Amerika. Nimubyaye umwana, menya umwana wawe. Nk'ubu umwana wanjye nabyaye muhera ku mwaka umwe murera, kiri mu nda murera, mpaka n'ubu ngubu yujuje imyaka 9. Ahubwo uri intwari cyane, uri intwari cyane rwose, abantu bakwiriye no kugushimira. Umuntu aba yahuye n'ibibazo byinshi cyane rwose, usibye gusenga gusa imbere y'Imana, njyewe nararirimbaga indirimbo zo mu bitabo zose nkazimaraho, nkaririmba indirimbo z'abahanzi nkazimaraho, ariko nkabona birafasha.
Na shengeso ry'umunyagara. Ni nibyo. Bo Violette ndagushimiye cyane, nkushimiye mu byukuri kuba witabiriye ubutumire bwacu, ni iby'agaciro cyane kandi nizeye neza ko n'ikindi gihe nitugutumira uzemera ubutumire bwacu. Yego. Rwose ndagushimiye cyane. Tunasoje ikiganiro iyi yari His Voice TV. Abadukurikiye mwese n'abatarakora subscribe tubashishikarije kuyikora. Ubundi Violetta naho ubutaha wakoze cyane. Okay, murakoze namwe. Yego. Yeah.